bivuze ko abisima gaheraga ababyumva bashobora kugira koko ngo hari n'ibindi ibyo birabareba. Abumva ibyo tuvuga by'abanyarwanda bizima barabifata nk'ibizima. Ngurira kofi ryari ubwo niwe uzayikora. Hari ikibazo twese ko tukize tutari abakene. Niyo nahita nitahira pastor umuntu w'umugabo. Atambira Imana, Dawidi yaratambye atambira Imana, natwe turasaba gutambira Yesu. Apotre Gitwaza biriya ni ibintu yavuze amaze kubona ahantu hesha agenda haba mu Rwanda, haba muri Nyamata Zion Temple ya Nyamata, haba muri Zion Temple Celebration ya Gatenga, haba muri Zion Temple zo muri Kigali, no mu zindi senyero mu yandi makanisa atari Zion Temple aho yagiye ajya kubwiriza yabibonye. Nta mwana w'imfura watoboye amatwi keretse aba bazungu. No real man who have just pierced their ears. A boy tried to pierce their ears. Nta mwana w'imfura waje kuririmba imbere afite kobo yishanyutse tibibaho. Rero ubu Gitwaza ubu nibwo akangutse. Wabyumvise neza? Paulo yaravuze ngo nabambanywe na Kristo nzukana na Kristo. Mu yandi magambo yarapfuye arazuka, yapfanye na Kristo azukana na Kristo. Abantu baba baje bavuga ngo ijambo ry'Imana sinimo ndababwiriza suko. Napfanye na Kristo Yesu nzukana na uwo ni Paulo yarapfuye arongera arazuka. Wabyumvise? Ibyo ni babuza bavuga kuvuga nivuga Paulo ntabwo ari Paulo Gitwaza, ariko nawe bigeze kuvuga ngo yapfuye ngo hanyuma bamusanga ngo mu isanduku arongera azuka. Uburyo yazongeye akazuka rero simbizi. Umuntu arava gusambana, umusore, umugabo, umugore barava gusambana bakaza bakikubita mu byuma ngo bagiye gucuranga. Ibiryo wanga uravuga ati toka. Yego. Ubu rero Gitwaza ejo bundi Theo Misi yatambutse kera Theo yigeze gutanga ubuhamya. Haravuga ati abapasiteri bamweshaga inzoga bakasindisha, ati kugeza nubwo wasaga pasiteri muri office umaze kuririmba atakagubwa ati kariya kakobwa kadiya kuri keza bakabonye se ati nkagupase, ati reka nkagupase se. Wabyumvise neza? Hanyuma hari umugabo umwe witwa Diogene tuye hano hirya Mayange hari Bugesera yaravuze ngo wagiye gupfa ariko sinabimubwiye, wagiye gupfa ariko sinabimubwiye. Waramubonye? Nikodemo baza Yesu ngo use ko navuye mu nda ya mama nasubira mu nda ya mama bwa kabiri gute? Yesu aramusubiza ngo ikibyawe n'umubiri kiba umubiri, ikibyawe n'umwuka n'umwuka, ikibyawe n'umubiri n'umubiri, ngo niko n'ubyawe n'umwuka w'Imana amera, umuyaga uhuha aho ushaka hose. Bivuze iki rero? Mbere yuko umuntu abatizwa nabanze yakire doctrine, kuko yinje muri za doctrine, yinje muri rwa rusengero azi doctrine zaho, agomba kuba yemera imyemerere yaho. Hari abantu benshi bavuga ngo bemera Apotre Gitwaza. Reka tuze turebe inyigisho Gitwaza yazanye n'uriho ko bari buzemere nabo mu yandi matora aho Gitwaza yabyaye. Iyo ukunda umuntu urabimwereka, iyo ukunda umuntu hari icyo umuha, iyo ukunda umuntu iyo agukunda nawe hari icyo akumarira. Rero urukundo rw'amagambo maneno matupu huo si upendo. Upendo ni mapendo, upendo ni kutoa, kutoa ni upendo, gutanga ni urukundo, urukundo ni ugutanga. Ntabwo urukundo rari bigambo biraho ndagukunda ndakwemera buriya ndakwemera buragenemera Remo yose nkwemere mu biki nkwemera Romeo ndakwemerera iki nkuriye hiki nawe kukureba gusa wapi. Iyo ihangarika tubabwiza ukuri pasiteri benshi bashaka amafaranga, barashaka abasitari bakwega abandi basitari gusa kugira ngo bitwe ko bayoboye abasitari babandi bira. Ariko kandi ubutumwa bwiza bw'ubwami uzandebere umuntu ashobora kubwiriza ubundi umwanya wo kubwiriza ubutumwa bwiza bw'Imana bw'ubwami bw'Imana iyo bigeze mu isaha ya saa 6 top cyangwa saa 5:55 aho ngaho ugomba kubwira abantu ngo abafashijwe n'ijambo ni bande. Kera nari imbata y'ibya, kera nari umusambanyi, kera nari umusinzi, ariko uyu munsi wa none napfanye na Kristo, nzukana na Kristo. Ni bande bashaka kuzukana na Kristo Yesu ako kanya bakazuka. Icyo kintu wacyumvise neza? Erega Gitwaza yateje intambara buriya udakina, buriya yateje saga mu macaci, kuko inyungu z'abapasiteri nanjye ndiwe inyungu z'abapasiteri nukubona umuntu yicaho avuye nashaka ave mu gusambana muri logi aparike vewiti hariya cyangwa Vigo cyangwa ntuze Herexi cyangwa parike Rava, ariko kandi mu guturisha ature neza,
atanga icya cumi neza atanga iki ariko ibyo byose zeru. ni ndabasuhuje ni yemwe mbaye n'ikaze nimwe tubana umunsi ku wundi nimwe mukunda mukanakurikira amakuru n'ibiganiro byacu 5 ni 3D TV Rwanda. Yewe nitwa Romeo Janvier ndi kumwe na Pastor Claude Niyonzima. Imana ifite PS mazigiye nkibagirwa gatoya n'umuyobozi w'Ikaze TV Rwanda turi kumwe uyu munsi nanone. Claude umeze neza? Yego meze neza ndamahoro ndashima Imana. Urasa neza pe, wambaye neza pe. Murakoze cyane. Umukozi w'Imana. Asante sana. Wasizwe. Nawe urasa neza wambaye muri suppress yawe nziza, ikoboyi nziza, ishati yawe nziza, ubwanwa bwa suna buconze neza, nawe urasa neza. Umuntu wakogoshe uzihangana umugure ka fanta gakonje. Koko ikonje. Yego butani njya kwiyogoshesha nzamutika. Nusubirayo. Kandi ibyo ndabigusezeranyije kuko numva nzasubira narahembwe. Nzaba narahembwe. Kubera iki? Niyogoshesha buri cyumweru. Kubera iki? Kandi mu cyumweru gitaha namafaranga nzaba mfite. Oya kubera Imana nzaba nyafite. Ukiniya turene ibyo kutanafite amafaranga. Nzaba nyafite nzamuha tipo. Amena. Imana irabyemeje. Imana irabyemeje. Yego Imana irabyemeje cyane. Imana irabyemeje. Imana irabyemeje. Ndakubwiza ukuri. Yego. Wowe rero uremewe. Yego. Ikiganiro tekinike numvise umuntu yanyoherereje amaze kumva cyakiri twakoze kuri Sabena Scovia. Nyakaze nkumvishe tekinike. Aransengera Scovia ngaransengera. Waracyumvise? Scovia gusengera. Aransengera. Wow. Amva tekinike. Ubyo Scovia yavuze. Biriya bari abanyamakuru barabikora bo bateranye n'amafaranga bakamuha. Mbese n'ujya ubona Pastor Claude ari ku mamikoro menshi. Amafaranga baterateranya amafaranga ubundi bagateraho kamera imwe. Claude uzi ikintu umara musengera. Umukajya duhati tubwire sha n'undi ku ruhande ngo ikintu umara musengera. Imana izamurindire ku rukiko. Amen amen. Hari ageze. Yaranahitabira cyane. Urukiko n'ahantu habi pe. Njya ndabyibuka icyo gihe nafashwe ku inshuro nyinshi. Nako nagira ngo nkumvishe. Wakumvise? Yego n'umuntu mwiza. Agira gute? Arasengera. Imana izakurindira. Bana mu izina rya Yesu muri iki kiganiro dutangiye ku Ikaze TV Rwanda na 3D TV. Nsengeye Mutesi Scovia umurinde mu majya no mu maza. Umurinde amenyo y'intare imbwa zamukira mu mashyamba zose. Ndazikubita hasi ndazamaganye. Ni umutsinzi so gutsindwa. Urakoze Kristo. Ugira ibyo wibuka imirimo myiza akora yakoze. Ujye uyibukiraho. Ujye urinda Scovia Mutesi mu majya no mu maza mu izina rya Yesu. Uhereye aka kanya agiye kuyobora RMC. Amen. Na manda ya kabiri izaza kugeza igihe azavuga ati ndarushye inshingano zabanye nyinshi mwihangane. Amen. Kandi Uwiteka zamuyobora muzamure buri munsi. Scovia azajya atera imbere atera kuva narumvise ikiganiro nansengera nanjye ngiye kujya musengera ibyiza gusa bijye bimugeraho. Amen. Imana umugisha kandi nawe ibahane umugisha. Ariko urabona ko nsubije nka pasiteri. Yesu ni pasiteri. Hano ngomba gushaka honyine. Aha niho mba ngushaka. Ni Xavier. Uyu munsi tujya ijambo ry'Imana. Niho ngomba ngushaka. Twanasenze. Niho ubusa neza. Niho wibuka bya bihe winginga Imana. Yego. Ariko hakaba ikindi kibazo giteye gitya kucyo ukunda gukoresha imigani kakaye. Magazasaze, magazi. Urumva Bibiliya avuga neza mu gitabo cyo kuva mu bitabo bitanu bya Mose mu kuva 11:7. Telefone yawe irimo Bibiliya? Yego. Soma kuva. Telefone yanjye irimo Bibiliya ariko hari igihe njya mbona idahuza n'izindi. Nta kibazo ariko iryo jambo ribuzemo. Ndasoma mu kuva 11 umurongo waho wa 7. Kuva 11 reka nitse masimbukira cyane. Kuva ibice 11 umurongo wa 7 haragira hati ariko mu Bisirayeli nta numwe imbwa
izamukira mu bantu cyangwa mu matungo kugira ngo mumenye yuko Uwiteka yadutandukanije abanyegiputa n'abayisiraheli. Amen. Waryumvise ijambo? Naryumvisha narigeze kunsomera ngo bakubite ngama ntuza ndabyibuka. Ariko mu Bisiraheli nta numwe imbwa, haba mu bantu no mu byabo, nta numwe imbwa zizongera kumukira. Amen. Hari igihe imbwa zimoka Romeo, imbwa ziramoka zikamukira kuri konti yawe muri banki, gasigara uri nta kintu, wagera kuri konti ugasanga ni zero. Imbwa zikamukira mu rugo rwawe, imizimu ikazukuruka, abadayimoni bakazukuruka, ariko ukavuga uti mwijuru hari Imana, mwijuru hari Imana, mwijuru hari Imana, mwijuru hari Imana, mwijuru hari Imana. Ziraziritse nimuhumure mwitinya, mfite inkuru nziza ku bakunzi b'umusaraba, nimuhumure mwitinya, Yesu umwami wacu yaratsinze ngo adutsindire, nimuhumure mwitinya. Izo ntare mureba ziraziritse, nimuhumure mwitinya. Izo ntare mureba ziraziritse, nimuhumure mwitinya. Reka ninjira mu kiganiro, ni ikiganiro cy'amavuta. Pastor, ndagushimira mbere na mbere, ngushimira uruhare wagize cyangwa se n'uruhare ugira mu guhosha ibibazo bya hato na hato. Niyo mpamvu nabonye n'ikiganiro cyakozwe na Pastor Mutesi agaragaza ko n'ibibazo mufitanye. Uranyemera nkumvishe aya majwi asobanura bitandukanye. Ntago ari bibi, ntago ari amatiku ngiye kuzamo, mbabarire. Ni byiza kuko ntago wamuvuga nabi ndabigizi. Hagize nako ikintu twagisengera. Uri kujambo navuze ngo nko umwana acuka kuki ibere rya nyina. Niko ntazongera kugira gute kuvuga kuri Mutesi. None se kuki ushaka kumbaza Mutesi? Okay, basi reka nkumvishe ibyo yavuze n'umuvuge. Kunyumvishe. Ariko wowe Messi yashize ngira ngo ahari yitwa Spiriye. Ni umunyamakuru. Yampamagaye kuri telefone ariko ari mu kiganiro. Ibyo birasanzwe mu itangazamakuru, ariko nyuma yaho duhuye arambwira ati ngewe numva nifuza guhura na Pastor Mutesi, tukicarana mu kiganiro tukaganira tugasora imbaza, ariko n'imbere yaho tseravugiye, ariko ni nyuma yaho ndibutse kuko wari uri hariya hakurya. Pastor Claude abigusabye nk'uko yabimbwiye ahari kuko azi ko dukorana ibiganiro, wabyemera mukicarana mu kiganiro nta kibazo? ngo arifuza ko yaza mukicarana mu kiganiro, nyine mugakora ibiganiro. Rega Spiriye, nta birenze, nta bintu birenze rega bihari. Neza ngo ari ikintu kidasanzwe cyabaye. Gerega ibintu byose, ibintu bikomeje birakomera. Ako Pastor woroshye ibintu cyane. Nkatwe tuba turi nyuma hariya tureba ku ibi byabaye, tubitekereza twumva ibintu bikomeye. Nyine ibintu birakomera ariko biranoroha, ibintu biraba bikanarangira. Erega turi mu gihugu cyatwigishije ubumwe n'ubwiyunge, sibyo? Rero uwo ni umuco w'iwacu, kuba bamwe tukaniyunga na Claude ni ibintu bisanzwe. Ni umupasiteri, ni umuvandimwe muri Kristo. Kwiyunga ntabwo ari ibintu binini cyane, nta kibazo na kimwe rwose. Ibiganiro se tubaye tutari kuvuga abantu nabi, kewe twagikorana, murabizi ko kuri YouTube nta muntu n'umwe njya nemerera ko tuvuga undi muntu. Akandi gace gatoya Pastor Claude umwana we asabye uwanjye bakundanye, mwicara akaba ba mwana nka bundi cyane rwose. Nerese abana bakundanye wakora iki? Namushyingira cyane ngakoma n'amashyi nkavuga ni bana bacu muzagira umugisha, tukagira uburyo tuzabihandoringa abana, tukabaganiriza, tukabasabana imbabazi nabo bikarangira. Ibyo bamaze no gukundana nta yindi nzitizi yabi. Ndashimira mwebwe ku nzira mwateye intambwe mwateye ikomeye cyane y'ubwiyunge.
uwa mbere akamudekarana ubwo hari abantu bazongera kumuvugaho ariko yagaragaje inzira y'ubwiyunge n'urukundo kugeza ubwo avuga ati no kumubera ba mwana ni ibintu byanshimisha Claude byakiriye gute wowe nitamwimbia Bwana kwa kuwa yeye ameniona nitamwimbia Bwana kwa kuwa yeye ameniona nitamwimbia Bwana kwa kuwa yeye ameniona nitamwimbia Bwana kwa kuwa yeye ananiona nitamsifu Mungu nitamwabudu Mungu kwa kuwa yeye ananiona nzaririmbira Imana irambona nzayiramya nzayihimbaza kubera yuko irambona Imana Umunyarwanda mwise yabyaye umwana mwita irambona iranzi rero Romeo Janvier nyamakuru wa Free TV nkaba numva rero ikibazo mbajije hariya sura mumbajije muki nashimiye inzira y'ubwiyunge n'amahoro mwatangiye byanagaragajwe na Mutesi nubwo wewe waravuze ko utazongera kumuvugaho kugeza ubwo yumva ko yanishimira ko mwaba ba mwana biramutse bayeho umwana wawe ugakunda umwana we ni ikintu wakiriye gute mbo Ministeri iba ku Kacyiru hepfo yahahoze garura yizi cyangwa hepfo ya RBA yitwa ngwiki hepfo ya Minaroke hepfo ya RBA Ministeri hari haruguru y'umurenge wa Kacyiru yitwa ngwiki ntago nibuka neza yitwa Minubumwe ni Minubumwe Dr Bizimana Jean Damascene ni ha Ministeri y'Ibikorera yobora yitwa Minubumwe yego umunyamakuru witwa Popote Janvier umuvugizi wayo aha ari muri yo department kuko ahubwo akora muri Minubumwe nyizi nciye ahandi kuko imbere yayo hari station ya RIB birebana gutya niko hariya n'umurenge wa Kacyiru ya umurenge wa Kacyiru yego rero mbere yuko abantu twitwa abantu tuvukira muri iyi si icyambere Imana yemera ko tubaho mbere yuko haza Ministeri y'Ubuzima Ministeri y'Uburezi mbere yuko haza Ministeri y'Uburezi buriya Ministeri y'Umutekano y'Uburezi y'Ubuzima uburezi bwo buza umuntu abumenya yageze ku isi ariko buriya ubuzima Ministeri y'Ubuzima n'iy'Umutekano niya finance nayo buri irakora kuko umwana yari mu nda iyo hatabonetse amafaranga ngo avomererwe kugira ngo abone vitamine rero ntibigenda buriya rero Ministeri y'Ubuzima y'Umutekano umutekano niya mafaranga ize eshatu buriya nizo zituma umwana akura ari mu nda nuvuga ngo mama w'umutwite agomba kuba afite umutekano icyo ni cyambere agomba kuba afite ubuzima bwiza agomba kuba arya neza so rero urumva ko ibyo byose iyo bihuye izo zose iyo zihuye ibintu bigenda neza rero ubumwe bw'Abanyarwanda none iyo umuntu ageze ku isi Imana rurema iba yaremye hanyuma hakazaho ubumwe bw'Abanyarwanda rero mu bumwe bw'Abanyarwanda Minubumwe Ministeri y'Ubumwe bw'Abanyarwanda hanyuma hakaza Imana rurema kabiri Imana rurema Imana data umwana umwuka wera hakaza Ministeri y'Ubumwe bw'Abanyarwanda ibyo byose bibiri mvuze ntacyo wabirenzaho no kuvuga ngo Imana ubumwe bw'Abanyarwanda bibiri ibyo byose ni gahunda imwe ubusabe bw'ikiganiro yabwemeye ubusabe bw'ikiganiro ngo wasabye yuko mwahurira mu kiganiro yabwemeye uriteguye vuba kugira ngo mutwereke mwongeye kuba bamwe museka hamwe uko byahoze mbere muhamagare twumve mu kiganiro Pastor Mutesi kuko yakoranye n'umunyamakuru nawe uri umunyamakuru uje ku nicyo kikuzanye ndashaka version yawe inge narayibonye nampamagara kamera kashaka duhura tuzahura
iyambere se nk'umugabo nawe umugabo se nzaba ngiye gutereta oya zurumva Heri ya mbere. uzaba uvuze ugiye gushyira umufuniko ku bibazo nyine uvuga ati rero mushiki wanjye nkunda cyane hari ahantu ntabaye mwiza nawe utabaye mwiza ariko icyambere ni urukundo ko duhora tukaganira tugacoca ibyabaye imiryango ikongera ikagenda cyatumuhamagare muhamagare oya muhamagare nawe oya muhamagare umubwire uti ndi kumwe na Pastor Claude mu kiganiro muhamagare ho arashaka gusubiza ikiganiro wakoze ni bingahe ngira ngo bitatu ni ibiganiro ngira ngo bitatu ariko kimwe ku Iriba TV no kurigira neza ni ikiganiro kimwe nuko cyanyuze hamwe kinyura ahandi kuri nkundago oya ni bitatu kuri nkunda gospel hari ikiganiro cy'umwihariko kurigira neza hari umwihariko kikongera gigaca ku Iriba TV nanone ku Iriba TV hari ikindi cy'umwihariko aho hose kandi nzamo so ni ibiganiro bingahe iyo nyisubiriza mwihorere ndamwihamagarira tuganire ngiye mu buryo busanzwe hanyuma nakubwira nti iya mbere tewe nawe si byaba byiza cyane kuko ni nayo hoteli ya mbere ugaragaza ibitagenda byakuriye n'ibibazo ibitagenda ntabwo nje hano mu kiganiro mu bitagenda yego nyine ariko nabyo ntitwabura kubivuga bimwe byo turi bubone mbo nizera yuko 3D TV umunsi nahuye na Pastor Mutesi twembi ashobora kuza hano nagiwe Masaka twanahurira ahantu kuri hoteli twembi tugashutinga ikiganiro tukaproduce ikiganiro byose birashoboka rero nibwira rero yuko nta gikomeye kirimo umwana we n'umwana wanjye bakundanye bakashimana nta cyabuza ubukwe ku bwabo kandi tunezerewe twishimye neza inshuti n'abavandimwe bakatuba hagafi famiye yiwe musaza we yashaka mushiki wanjye yashakana na musaza we ibyo si igitangaza so wabyumvise neza rero ndumva nta gikomeye kirimo ibindi rwose kwanza kugira ngo mpite ngukurira inzira ku murima niyitaba rwose bamugana abantu batagira ngo hari ibyo turimo hishahisha kadebe gerageza nimero ya telefone igendanwa mikoro ya Claude ngo ntagahagije ko numva nego mikoro nta kigenda nego oya nawe ukanda umuzanye nawe zabyiyerekanye mikoro ariko naho ibera na mbi ibikubwira bashyize no kuri speaker one oya ariko urabona ibi ni ibintu tugura bikagira amasa bikarangira bitewe n'uko wayakoresheje hanyuma nibwira ko nta kibazo kirimo ndanayifite ahubwo ndemewe uremewe tumara amatsiko abantu amugana umwaka urarangira twiziritse haba imyuka mibi y'abazimu kubera kwacindaragize cyo gukundira yamaganye pa Pastor nicyo kiri mu byo gukundira kabisa cyereka ndabizi ko nta mutima wibigirira iciyemo my sister Bwana Yesu asifiwe. Huyu ni mchungaji Niyonzima Claude anamuita dada yake mchungaji Pastor Mutesi. Ndi mu kiganiro. Nabonye ibiganiro byawe bibiri bitatu nanjye numva ndanezerewe. Bibiri iravuga ngo nimurakaranya izuba ntirikarinde rirenga mukirakaranyije. Uri mushiki wanjye twasangiye akabisi nagahiye kuri iyi tariki ya 11 z'ukwa 12 imyuka mibi abazimu batoke kure kwa Jina Yesu. Bivuga kabisi nagahiye gaba byumva bashobora kugira koko ngo hari n'ibindi ibyo birabareba
abumva ibyo tuvuga by'abanyarwanda bizima barabifata nk'ibizima ibyo birabareba uremewe wabyumvise ko wemewe ijambo ry'Imana riravuga ngo niba bishoboka kurwanya uruhande mubana amahoro n'abantu bose hanyuma se urangurira kofi ryari ubwo niwe uzayigura hari ikibazo se twese ko tukize tutari abakene hanyuma hari icyo umubaza ni mushiki wanjye uremewe ntangaje kumugaragara nari naravuze ngo nk'uko umwana acuka ku ibere rya nyina niko nazongera kuvuga kuri Mutesi ariko kandi ibyiza ntabwo Senderi yaririmbye ngo yewe nimbiboni bitagenda nzabivuga ibyo Kagame Paul yatugejejeho ntawabisenya ndeba we oya nzabivuga rero ibyiza ngomba kubivuga siko bimeze se buriya yego warakize muri Kenya waragarutse amahoro warakize umeze fresh neza ndamahoro nzaza kukugumbira kukuyambira muri iyi minsi ni karibu uremewe rero urakoze amen ugira umunsi mwiza n'ibihe byiza byuzuyemo amahumbezi uzasoza umwaka wa 2024 neza utangire na 5 fresh amahoro n'amahirwe abane nawe kandi muhorane amen Pastor Mutesi uremewe Muswahili yaravuze ngo vita imeisha intambara irarangiye urakoze cyane Pastor Imana iguhe amen asante sana niyo nahita nitahira Pastor umuntu w'umugabo Imana iguhe umugisha urumva nawe vita imeisha uzi icyo bisobanuye mu Giswahili intambara irarangiye intambara ajabu Mungu wetu wa ajabu Imana yacu y'ibitangaza y'igitangaza vita kati ya Pastor Claude na Pastor Mutesi imeisha wenye wivu wajinyonge nawe urimo nawe wiyahure ndishimye cyane yego nishimiye ko data wa twese niko byereka nigira ibyishimo byanjye kandi buriya reka nkubwire umuntu umwe yarambajije ngo ariko ngo groupe sanga yawe ni pastor ni O positive avuga ati ni ndavuga nti nuko mbaho nuko bimeze kaposho jewe na mushiki wanjye Pastor Mutesi intambara vita imeisha turavuganye kuri telefone rocket irazimye za rocket mwacuruzaga mwashakishaga murazikura hese do alright yego ngayo nguko Pastor Claude turi kumwe parti ya mbere rangiye yarishimye cyane birafasha no kwinjira muri iki kiganiro agifite uyu muneza yatubwiye n'icyo Bibiliya nyine ivuga ijambo ry'Imana rivuga ati ntibukire niba ukwezi niko karenge izuba rikarenga warakanyukira muvise ko bimubwiye yego na mugenzi wawe ngayo nguko mfasha twinjirane muri ubu buryo ngewe nawe ni ikiganiro cyakozwe n'intumwa y'Imana Dr. Paul Gitwaza intumwa y'Imana isa niyavuye mu ijuru yazanye mu banyarwanda ngo yubakire uru Rwanda azabatsinda Kagame yarukuye ku muheto n'ayababunza amagambo byari byabananiye kuduhuza na Mutesi byari byabananiye ariko ribu yacu yo yarabishoboye azabatsinda Kagame yarukuye ku muheto n'ayababunza amagambo byari byabananiye n'aba pastoro bose byari byabananiye ariko
twebwe nitwe twibyikoreye nta muntu watugiye hagati yego wabyumvise yego Eh, alright nari ntangiye mvuga ni hari n'icigisho intumwa y'Imana Dr Paul Gitwaza yariho aratanga avugiramo amagambo asa nkaho uri gutanga amabwiriza mashya mu itorero ashumze Zion Temple Celebration Center ariko abantu ntago bayafashe mu buryo bayita Authentic World Celebration Center Authentic World Celebration Center yego uraza kumfasha ni audio ndende ndi bukire iminota igera muri 3 tuyumvane nge nawe ubwo noneho nanjye kanicari neza yego urambwira uko byumva n'uruhando uhagazeho the principles from their families nta mwana w'imfura watoboye amatwi keretse aba bazungu no real umuhungu have just pierced their ears umwana w'umuhungu a boy tried to pierce their ears nta mwana w'imfura waje kuririmba imbere afite ko boyishanyutse tibibaho ngo ni defile a man who have come here on altar to sing with tibibaho trousers kandi namwe murabibona wa pastor mukabyihorera tiyagira umukobwa tiyagira umudamu uzaza ahimbere kubayobora yambaye ipantaro no don't allow tamuririmbye ugomba kuririmba w'umukobwa yambaye ipantaro a female to come here singing one wearing trousers it is not possible no muje mwubaha aha hantu have some respect for this muri Zion ntushobora in Zion Temple you cannot do that umukobwa ko araza yambaye ipantaro zimufashe utubuno twose tuneganega ko araramyande Imana cyangwa arimo arateza umwako urusengero ambara ijipo ryiza. You come here on the altar with the trouser. Are you worshiping God or your ancestors? Muranyumva neza? You hear? Tihagire bashumba mura. Ndabasaba bashumba mura namwe abakristo mu nyumva. Amakorari yanyu yose. Tihagire umukobwa uzongera kurimba yambaye ipantaro. Cyangwa gukora protocol yambaye ipantaro. Do not allow girls to come here when they're wearing pants here on the altar. Ntabwo mubuze amakanju hano nayubuntu muratoragura amakanju. You are not lacking the shops to buy dresses. Icyakabiri. Second, tamwa no muhungu ugomba kuza gucuranga kugira afite amaherene mu matwi no. No boy child who should come here to play here when they have earrings. Iherene rivuze iki? What does earring mean? Barishiragaho umuntu wanze gucurwa ngo abe imbata itahi wabo nyuma y'imyaka 7 n'imyaka 50 basubizaga imbata zose wabo ariko wanze akavuga ngo ngenda shaka gukomeza kuba kwa databuje bafataga uruhindu bagatobora ugutwi bagashira mu iherene bisobanura mwe mubona amaherene muyambaye ntimumenye impamvu iherene no kuvuga ngo ndi imbata iteka ryose kuki abana bacu mwemera ko babimbata. The earring was a symbol of long-lasting slavery. Someone who didn't want to go back to their homes and they get the earrings as a symbol of slavery. Why are we allowing our sons to come here with earrings? Another thing. No, a boy who is allowed to come here to sing when they have dreads here. Those dreads. It's a religion called Rastafari. Rastafari is a certain. So these kids are wearing this without knowledge. Rastafari is Satanism. Rastafari is a satanic. Go and wash your hair and cut your hair. Go and genda wiyogosheshe kandi ugira umusatsi mwiza. Have a beautiful hair. Ikindi muzamugira wingi. You are not the wings. Don't have udusatsi tumeze nk'utwishitani tutayimone. No, gira imisatsi mizima. Don't have a hair that carries like satanic. Have a good hair. Muranyumva neza? Do you hear me? Ibi ndabibabwiye kugira ngo ejo nejo bundi ariko mumera. Nimuva mugene muyogoshe muhindura imisatsi yanyu mube abana clean. Kuko niko umuco and the principles from ni icyo cyigisho yakomojeho Dr Paul Gitwaza ariko abantu bagenda batanga itekerezo bigiye bitandukanye hari n'uwanditse agira ati pasteri azanavuge kuri bamwe bajya gusenga ukagira ngo bajyanywe no kwifotoza gusa bamwe bifata selfie bahumirije barira bagahita bapostinga ishyano ati yego undi ati uri muntu agira discipline ye ariko gutuka cyangwa kwandagaza uwo mudahuje imico cyangwa se imyemerere ntabwo nemeranywa nawe undi akira ati ego baba rero kuba rasta yakabije
araregera umurasta wa nyawe aruta abakristo biyorobeka. Icyo kwita ku myambarire ujya ku ruhimbi byo nibyo. Atanzeye bigiye bitandukanye. Ni kintu wowe wumva gute cyangwa nce muri comment ya nyuma? Nta kibazo. Mwiriwe neza, gusa nubwo ari doctor rwose ashobora kuba adafite amakuru kuri rasta. Niba atabikunda ntibivuze kubeshya abantu, kuko rasta biva ku bukoroni bwatwaraga abanyafrika bunyago, nibabone umwanya wo kogosha umusatsi ukabereraho, niho hakomoka dreadlock. Rero kubeshya ntibikwiye. Tugende pastor. Icyo navuga cya mbere, ndashimira intumwa y'Imana Dr. Paul Gitwaza. Ni umugabo, ni umunyabwenge, yego, ni umusomyi, yarize. Ikindi kandi ni umuntu udahubuka mu byo avuga. Avuga ikintu cyose yamaze kukigenzura no kugisesengura, akagisobanukirwa, akamenya ngo iki kintu ni iki ngiki, iki ni sawa, iki ntabwo ari sawa. Hanyuma rero icyo navuga kindi, Dr. Paul Gitwaza ubundi yari yaratinze. Yari yaratinze guca akajagari ku ruhimbi. Guca akajagari ku ruhimbi, guca akajagari muri korari, ukajya ukabona umuntu, umukobwa ahagaze ku ruhimbi rw'Imana ahera. Bibiliya avuga ngo nahera hahera. Ahera hahera rero ntabwo Bibiliya inavuga kwanza, iyo usomye mu butumwa bwiza bwa Matayo ibice 24 ku murongo waho wa 15. Bibiliya yawe nabo ufite Bibiliya, hasome wumve. Yego. Matayo 24 murongo wa 14 na 15. Ikintu kingora kibari ugusacinga kubera ko nagomba nzi ahantu. Oya, wereba Matayo ugeze kunuze ku gitabo uhita ukanda uko Matayo 24 nushaka hera kuri 14 n'ubundi uhita ujya 15. 14. Haragira hati kandi ubu butumwa bwiza bw'ubwami bw'Imana, bw'ubwami, yego, buzigishwa mu isi yose, ngo bube ubuhamya bwo guhamiriza amahanga yose, nibwo imperuka izahera ko ize. 15. Ariko ubwo muzabona ikizira kirimbura, cy'umurimbuzi gihagaze, cyahanuwe n'umuhanuzi Daniyeli, gihagaze ahera, ubisoma abyitondere. Bivuze iki rero ngo kandi ubutumwa bwiza bw'ubwami bw'Imana buzigishwa mu isi yose, ngo bubuhamya bwo guhamiriza amahanga yose, nibwo imperuka izahera kwize. Ngo kandi ubwo muzabona ikizira cy'umurimbuzi gihagaze ahera h'Imana, ubisoma abyitondere. Bivuze iki rero? Mu yandi magambo, umuntu arava gusambana hatinya hahera, akaza agahagarara ku ruhimbi ku gatuti, akaza kuririmba. Umuntu arava gusambana, umusore, umugabo, umugore, barava gusambana bakaza bakikubita mu byuma ngo bagiye gucuranga. Bibiliya avuga ngo Dawidi yaratambye atambira Imana, Dawidi yaratambye atambira Imana, natwe turasaba gutambira Yesu, natwe turasaba gutambira Yesu we. Dawidi yaratambye atambira Imana, natwe turasaba gutambira Yesu. Bivuze iki rero? Bivuze ngo Apotre Gitwaza, biriya ni ibintu yavuze amaze kubona ahantu henshi agenda, haba mu Rwanda, haba muri Nyamata Zion Temple ya Nyamata, haba muri Zion Temple Celebration ya Gatenga, haba muri Zion Temple zo muri Kigali, no mu zindi nsengero, mu yandi makanisa atari Zion Temple, aho yagiye ajya kubwiriza, yabibonyeyo. Wowe urajya kubona umuntu yambaye ipantaro, haragiye yambaye kabana kabisa, bajya kubona ukabona
ikibuno aha bose numvise bafite nuko banabyise genda bizamuye urumva ukabona umukobwa yambaye akantu kakabana kagira ukuntu ukabona undi yambaye akantu k'akajipo adashobora no kwicara bikamugora inyuma y'abantu adashobora kwicara imbere mu ntebe z'imbere bitewe nuko ni wazi wabyumvise ibyo byose rero ni ikibazo gikomeye cyane urabona umusore wa maderede yarasutse nk'aya misatsi ya babagiti arajya kwicara arajya mu byuma aracuranga arajya muri korari ngo arimo araririmba ngo aragira gute ngo niryo terambere imisatsi kuboha imisatsi amaderede ibiki byose ibyo ni iby'abadamu ntabwo ari iby'abantu si iby'igitsina gabo si iby'abagabo wapi kera muri ADPR hari umuco wo kwambara neza bakikwiza ariko uyu munsi waba usutse waba ugize gute wemeye kujya muri ADPR wari ubizi ibyo wari ubizi narabyumvise ahantu ye nabyumvise ahantu aho umupasiteri yabwiye umuntu umwe ati uzaze wisengera kuba ufite maderede nta kibazo ati ibyo twarabirenze wabyumvise ku mukristo nyine banza wumve urumva ni doctrine rero zishyirwaho n'abantu ariko noneho imyifatire yo ese umurokore agomba kuba ameze ate umurokore ni muntu ki ni umuntu umukristo nyamukristo ni umuntu umeze none se mbaze nk'ubu Janvier ubu uyu mukobwa wambaye akajipo gacitse wambaye akajipo nawe katamukwira arabizi neza kagajipo katamukwira kera bakitaga ngo ni hena banokwe wabyumvise neza umuntu yaratambuka akavuga ngo yambaye ijipo ya hena banokwe wabyumvise neza ibyo ntabwo ari indangagaciro usibye n'iz'uburokore si n'indangagaciro z'ubunyarwanda wabyumvise usibye n'indangagaciro z'uburokore z'agakiza z'ubukristo si n'indangagaciro z'umunyarwanda ubusa wambwira nk'iriya kabutura nka kariya gakabutura Jackie abakatana mu ntuze yambaye gapasuye hano gutyo uko iriya ntabwo ari indangagaciro nibwira ko Jackie biratazana bisubira umuziki ntazabura kugira ibintu by'umuziki no kugira ariko ubu hari ibintu agiye kongera imyambaro n'imyambarire kubera ko avuye mu ngando iminsi ngaho amaze muri ribi gikondo baramuhuguye rero ibyo Apotre Gitwaza yavuze ni ukuri kandi biremewe kabisa gufata utuntu tudashinga za deshire muri Zaburi haravuga ngo hari indirimbo y'Abadventiste twajyaga turimba ngira umudiho yavuga ngo mbese aho mu by'urya aho wubaha Imana mbese aho mu by'unywa aho wubaha Imana ngo mbese aho mu by'ukora aho wubaha Imana mbese aho mu by'uvuga aho wubaha Imana tekereza maze wibaze uhura n'umusinzi ubwo wifatanya nawe wahura n'umunyamabi ubwo wifatanya nawe nuvuga ngo iyo uhuye n'umusinzi wifatanya nawe wahura n'umusambanyi muragendana wahura nabo b'amadeshire muragendana kandi uri umukristo ubukristo bwa Kristo Yesu buri hehe rero ubu Gitwaza ubu nibwo akangutse wabyumvise neza Paulo yaravuze ngo nabambanywe na Kristo nzukana na Kristo mu yandi magambo yarapfuye arazuka yapanye na Kristo azukana na Kristo abantu babandi baje bavuga ngo ijambo ry'Imana sinimo ndababwiriza suko napanye na Kristo Yesu nzukana na uwo ni Paulo yarapfuye arongera arazuka wabyumvise ibyo nibabuza bavuga kuvuga nimvuga Paulo ntabwo ari Paulo Gitwaza ariko nawe bigeze kuvuga ngo yapfuye ngo hanyuma bamusanga ngo mu isanduku arongera azuka uburyo yongeye akazuka rero simbizi ariko kandi icyo twavuga ni kimwe Paulo intumwa y'Imana yanditse igitabo aravuga ngo nabambanywe na Kristo Yesu nzukana na Kristo sijuriho ahubwo ni Kristo uriho sijuriho ahubwo ni Kristo uriho bivuze iki rero nimba ibyo ukora nibyo ukwiye kubwira abantu bagakora ibyo uvuga nibyo ukwiye kubwira abantu bakavuga ibyo wambara nibyo ukwiye kwereka abantu bakambara ibyo uririmba ibyo ubwiriza ibyo nibyo ugomba guha abantu mu yandi magambo ibiryo ukunda nibyo urangira abantu bakarya ibiryo wanga uravuga ati toka ubu rero Gitwaza ejo bundi Theo Misi yatambutse kera Theo yigeze gutanga ubuhamya haravuga ati abapasiteri banyweshaga inzoga bakasindisha
ati kugeza n'ubwo wasaga pasiteri muri ofisi umaze kuririmba atakakubwira ati kariya kakobwa kakadiyakoni keza bakabonye se ati nkagupase ati reka nkagupase se wabyumvise neza hanyuma hari umugabo umwe witwa Diogene tuye hano hirya inyuma yanjye hari Bugesera yaravuze ngo wagiye gupfa ariko sinabimubwiye wagiye gupfa ariko sinabimubwiye waramubonye ngo wagiye gupfa ariko ntiyabimubwiye bivuze iki rero bivuze ngo hari ibintu abantu bakwiye gupfa hari ingeso zigomba gupfa hari n'ingeso nziza zigomba kuzuka n'abambanywe na Kristo muzukana na Kristo mu yandi magambo mu butumwa bwiza bwa Luka bwa Yohana Yesu yaravuze ngo iyi shaka ritarabora ishaka mu butaka rikabora iyo rimaze kubora nibwo rishibuka rikamera iyi shaka ritarabora rero ngo ripfe neza ribore ntirishobora gushibuka ngo rizamuke hejuru mu yandi magambo rero hari ibintu abantu bagomba gupfaho hanyuma bakongera bakazuka ku bindi bishyashya yego bamwe mu rubyiruko nibo bitabira cyane amasengesho ntabwo natinya kubivuga kubera ko nagiye ahenshi atandukanye nawe urabibona urabizi cyane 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 nko muri aya macaca agiye atandukanye asirimutse cyane n'impamvu nini yatumaga cyangwa yatumenye bahayoboka mbere na mbere yari uko babahaga ubwisanzure bakambara uko bashaka batabonaga muri ADPR bakajyamo bakasuka bakambara izo jipo none ngiye bitandukanye nishobora gushyira limite ku bandi bantu bavuga ati noneho nahangaha twari twaraje kugira ngo dusenge Imana ariko imyambaro yacu itabangamiraho baradukomanyira ese wari bwabone DJ Brian uko agera mu rusengero bakamukwega ngo ni umusitari wo mu rusengero yambaye ipantaro deshire ku ruhimbi rw'Imana kandi barangiza bakabamaza ngo ngo DJ Brian ngo ngwino we DJ Brian yarabatijwe ese ajya kubatizwa yabatijwe ate wabyumvise neza aha tuye tubwiza abantu kuri tureke kubeshana n'ibiki byose icyo bita umubatizo Bibiliya ivuga ngo iki Bibiliya ivuga neza mu butumwa bwiza bwa Yohana ibice 3 umurongo wa 16 kuko Imana yakunze abari mu isi cyane byatumye itanga umwana wayo w'ikinege kugira ngo umwizera wese atarimbuka ahubwo ahabwe ubugingo buhora kuko Imana yakunze buriya rero Romeo reka nkubwire gukunda no gutanga ni ibintu bigendana umuntu nakubeshya ngo ndagukunda ntagire icyo aguha akabura n'igipesu cyawe gicitse cy'ishati akabura n'igipesu yaguha ngo ugisubizeho akabura na bombi guri 10 cyangwa 25 uwo muntu urwo rukundo ni toka gukunda no gutanga ni ibintu ubundi bigendana iyo ukunda umuntu urabimwereka iyo ukunda umuntu hari icyo umuha iyo ukunda umuntu iyo agukunda nawe hari icyo akumarira rero urukundo rw'amagambo maneno matupu huo si upendo ni mapendo upendo ni kutoa ni upendo gutanga ni urukundo ni ugutanga ntabwo urukundo rari ibigambo biraho ndagukunda ndakwemera buriya ndakwemera buragenemera Romeo yose nkwemere mu biki nkwemera Romeo ndakwemerera iki nkuriye hiki nawe kukureba gusa wapi iyo ukunda umuntu hari icyo umuribamo imbuto y'Imana mu bumana bwayo ni urukundo no gutanga Yohana 3:16 ubutumwa bwiza bwa Yohana kuko Imana yakunze abari mu isi cyane byatumye itanga umwana wayo w'ikinege kugira ngo umwizera wese atarimbuka noneho tugaruke kuri DJ Brian nkaririya ariko abantu bihangare kandi tubabwiza ukuri pasiteri benshi baba barashaka abasitari bakwega abandi basitari gusa kugira ngo bitwe ko bayoboye abasitari babandi bira ariko kandi ubutumwa bwiza bw'ubwami uzandebere umuntu ashobora kubwiriza ubundi umwanya wo kubwiriza ubutumwa bwiza bw'Imana bw'ubwami bw'Imana iyo bigeze mu isaha ya saa 6 top cyangwa saa 5:55 aho ngaho ugomba kubwira abantu ngo abafashijwe n'ijambo ni bande kera nari imbata y'ibyaha kera nari umusambanyi kera nari umusinzi ariko uyu munsi wa none napanye na Kristo nzukana na Kristo ni bande bashaka kuzukana na Kristo Yesu kandi bakazuka kubera ko barapfuye bahawe inyigisho ubutumwa bwiza bwa Yohana ibice 3 rero haravuga ngo Nikodemu yasanze Yesu ninjoro aramubaza ngo mwigisha nakora iki kugira ngo ndagwe ubwami bw'Imana Yesu aramusubiza ngo nutabyarwa n'amazi n'umwuka
ntushobora kwinjira mu bwami bw'Imana. Nikodemo abaza Yesu ngo use ko navuye mu nda ya mama nasubira mu nda ya mama ubwa kabiri gute? Yesu aramusubiza ngo ikibyawe n'umubiri kiba umubiri, ikibyawe n'umwuka n'umwuka, ikibyawe n'umubiri n'umubiri, ngo niko n'ubyawe n'umwuka w'Imana amera, umuyaga uhuha aho ushaka hose. Bivuze iki rero? Mbere y'uko umuntu abatizwa nabanze yakire doctrine, kuko yinjiye muri za doctrine, yinjiye muri rwa rusengero azi doctrine zaho, agomba kuba yemera imyemerere yaho. Hari abantu benshi bavuga ngo bemera Apotre Gitwaza. Reka tuze turebe inyigisho Gitwaza yazanye n'uriho ko bari buzemere nabo mu yandi matora yabo Gitwaza yabyaye. Icyo kintu wacyumvise neza. Erega Gitwaza yateje intambara buriya n'udakina, buriya yateje saga mu macaci, kuko inyungu z'abapasiteri, nanjye ndiwe, inyungu z'abapasiteri ni ukubona umuntu yicaho avuye nashaka ave mu gusambana muri logi, aparike vewiti hariya cyangwa vigo cyangwa ntuze heregisi cyangwa parike rava, ariko kandi mu guturisha ature neza, atanga icya 10 neza, atanga iki, ariko ibyo byose zero imbere y'Imana ni zero. Bibiliya ivuga neza muri Matayo, muri Daniel 12 ngo hahirwa ngo abahindure benshi ku bukiranutsi bazambikwa ikamba ry'inyenyeri, ngo hahirwa ngo n'abahinduriye benshi ku bukiranutsi bazambikwa ikamba ry'inyenyeri. Daniel 11:30 haravuga ngo abava mu masezerano nta mpamvu Satani azabayobesha kubashyekenga no kubereka ibiriho kandi bitariho. Aravuga ngo abaguma mu masezerano nibo bonyine gusa bazaraga ubwami bw'Imana. Bivuze iki rero? Bivuze ngo abava mu masezerano nta mpamvu nibo bazakorwa n'isoni. Niba uguma mu masezerano ukaguma mu byo wabwiwe, ibyo umushumba kubwiriza kandi nawe yakuye mu cyanditswe, kuko hari abantu bazana ibintu byabo bagakwega bakuye iyo ngiyo bakavaniriya nabyo bitajyanye n'ijambo ry'Imana. Pawulo yavuze ngo nihagira undi muntu uza akababwiriza ubutumwa butandukanye n'ubwo nababwirije ntimuzamwemere, ngo niyo yaba ari jyewe Pawulo ugarutse bundi bushyashya nkavuguruza inyigisho nababwirije ntimuzanyemere. Amen. Wabyumvise? Ibyo biragutera Brian urutanze urugero. Ibyo rero bivuze iki? Ubutumwa bwiza bw'ubwami bw'Imana, niba abantu bitwa abapantekote, pantekote bisobanura iki? Umuntu wavutse ubwa kabiri. Umuntu wavutse ubwa kabiri hari ingeso apfaho. Napfanye na Kristo nzazukana na Kristo, pfana na Kristo nzukana na Kristo. Iyo upfanye na Kristo Yesu uzukana na Kristo Yesu. Bivuze iki rero? Hari ibyo upfaho, hari ingeso upfaho, hari ibice upfaho, hari ibintu bikubwira wagira n'ukavuga. Wabyumvise neza? Bivuze iki? Umubyeyi umwe yari afite abana babiri, afatwa n'inzara, inzara iratera, hanyuma abura icyo agaburira abana. Arangije yaraturanye n'umurima w'ibigori nk'uyo hirya hano. Arangije afata umwana umwe aramuheka mutoya, uwundi amufata mu biganza aratambikanya muri murima w'ibigori, hari proud rwose, nuko aragenda ageze mu bigori, agiye guca ikigori kimwe abanza kubwira umwana mutoya yarafashe mu biganza. Arabwira ati mwana ndebera hirya no hino, ndebera hatagira umuntu utubona batadufata. Hanyuma ati ndakurebera mama. Umwana wo mu mugongo mutoya w'uruhinja aramubwira ngo ariko mama uzi kubwiye mukuru wanjye ngagucungire hirya no hino hatagira umuntu udufata. Ese Imana yo mu ijuru yo wabanje kwibwira ngo batagufata? Wabyumvise neza? Uvuye gusamba aravuga ngo Mana umbabare icyaha cyo gusama, kandi yazi ko yagiye maze kayicyaha. Umujuri yamaze kwiyagiye kwiba aravuga ngo Mana umbabare ntibafate. Umurozi yaje kuroga aravuga ngo Mana umbabare ntibazamenye ko ari wamuroze. Kubera iki? Bose bazi ko Imana ari Imana ishoboye byose. Amen. Ibi nkubwije ukuri, umujura azi ko Imana ibaho, umurozi azi ko Imana ibaho, umusamanya azi ko Imana ibaho, buri muntu wese ukora ikibi wese azi ko Imana ibaho. Amen. Ibi rero Apotre Gitwaza yavuze bifite ishingiro, ni na byiza, ni doctrine nziza. Ibyo kuza kwigwiza abakristo bimbura mu maro, babandi utazageza mu bwami bw'Imana, babandi batazandikwa mu gitabo cy'ubugingo, ibyo birutwa nuko wayobora 3 beza, 5 beza, 10 beza, kandi bakagendera mu ijambo ry'Imana, bakumva icy'Imana. Icy'Imana igushakaho niki? Ni ugukiranuka no kwiyubaha. Ntabwo wansubisha kuki urwo rugero waruhuje na Brian? Nakubwiye Brian yigeze gukorana ikiganiro na Sabe akimara kubatizwa. Aravuga ati rero wabatijwe baye murokore, ngo uzambambaraho sinzabura kumutatamura. Wabyumvise? Ubundi icyaha ni ikintu umuntu agwamo atatekereje. Ariko iyo utekereje ngo uzambambaraho nanjye nzamusubiza, icyo gihe ni ukuvuga ngo uba wamaze kujya ku ruhande. Bivuze iki rero? Bivuze ngo
Brian nkunze kumubona mu nsengero z'abarokore kwa Pastor Julien Kabanda yambaye ipantaro ya deshire bakamuhamagara imbere akaza imbere yambaye ipantaro ya deshire. Izo nizo Gitwaza yavuze wabyo ahera. Buriya Bibiliya iravuga neza mu gitabo cyo kuva no mu Barewe Gutegeka kwa kabiri harimo amagambo akakaye yo kubaha ahera. Hari n'ahavuga ngo kandi ntimuve mu ihema ry'ibonaniro mwasizwe amavuta y'Imana mudapfa. Kandi ntimuve mu ihema ry'ibonaniro hari amavuta y'Imana mwasizwe mudapfa. Mu ihema ry'ibonaniro rero ni mu rusengero. Noneho hari ahera, hari hanze y'ahera, hari ahera, hari n'ahera hahera. Hanze y'ahera ni hanze y'urusengero. Wabyumvise? Abantu bihangane ni portail mirakingo. Hanze y'ahera ni hariya hanze, ahera ni mu rusengero, ahera hahera ni hariya ku ruhimbi aho umutambyi abahagaze. Hariya rero kirazira kujyayo n'ibyaha n'ibiki byose n'isazi zituma n'ibiki byose toka. Hariya harakaze. Hariya nta muntu upfa kuhinjira uko yiboneye kose. Rero Apotre Gitwaza ayisalutiye. Yego. Ngo abatumva ayo mabwiriza yahera hahera naho ngo waradusobanuriye babari bafasha nk'ubuhungiro ntago byakunda ko bakomezanya nyine na doctrine zibagonga nk'izamugongaga na mbere n'ubundi. Urumva abahamagawe ni benshi ariko abitabye ni bake. Mu yandi magambo harabagiye mu rusengero muri Zion Temple abagiye muri Dombora ya Soro bazi ko za deshire zemewe, bazi ko kwambara ubujipo bwahina banokwe bwemewe, bazi ko kwifata uko batari indangagaciro nke, mbese mu yandi magambo bazi ko kwigira abantu batafite indangagaciro. Abo ngabo nibiziba bangamira izo nyigisho abo barasohoka. Ariko niba baragiye kugira ngo bahindurwe n'imiburo ya Kristo Yesu, baragiye kugira ngo bahindurwe n'inyigisho za Apotre Gitwaza, abiyigisha ababibamo. Mwana wanje Salomo mwana wanje yumenye Imana ya so iyo yakoreraga bari yukorera. Hari Apotre Gitwaza yavuze ati bakristo b'itorero Zion Temple Authentic Ministry Celebration Center kirazira ntimuzongere kwakira umuntu wese ujya mu byuma gucuranga yambaye za deshire imisatsi y'amaderede babakobwa bambaye ubupantaro bubaboshye bubacapa cyangwa se wambaye ipantaro wari we wese cyangwa se mo kimwe n'ujipo babandi batiha indangagaciro. Atamakanzu hari yarahari hano hanze arahari kandi agura make. Siko kuri se kanzu 15 20 25 aho ushobora gusanga izo pano z'amadeshire zinabahenda. Kubera iki? Barashaka kugenda nuko isigiye. Ariko kandi agakiza karatwegere kuruta igihe twizere. Bibiliya ivuga neza mu gitabo cy'aba ibyakozwe n'intumwa ibice 17:23 baravuga ngo Pawulo ubwo yageraga mu mujyi witwa Atenayi yaravuze ngo ubwo nageraga iwanyu muri Atenayi nasanze icyapa cyanditsweho Imana itamenyekana ngo none nje kubabwira Imana rurema yaremye ijuru n'isi n'inyanja n'ibirimo byose. Ageze ku murongo wa 30 aravuga ngo nuko iminsi yo kujijwa Imana yarayirengagije itegetse ko abantu bari hose bihana. Ubu rero mu yandi magambo iminsi yose y'ubujiji bw'abakristo ba Zion Temple Imana yabababariye. Iminsi yo kujijwa Imana yarayirengagije itegeka ko abantu bari hose bihana. Iminsi y'ubutamenya, iminsi yo kutabwiza ubutumwa bwiza, mu kujirwa nanjye hari igihe najijwe, hari igihe nanjye najirwa, hari igihe njijwa. Ariko Imana iravuze ngo iki ni cyo gihe cyo kwemererwamo, ngo mu minsi y'ubujiji bwawe narayirengagije, ariko igihe ni iki cyo kwemererwamo. Pawulo aravuga ngo nuko iminsi yo kujijwa Imana yarayirengagije itegetse ko abantu bari hose bihana. Bakristo, bapastoro, bapotre, bishop, abantu bakwiye kubanza kureba. Wireba ngo ni abastari, Pastor Claude w'umustari, niba nkora ibitajyanye n'iby'umwuka w'Imana ashaka. Ubustari nubwo hanze ku mihanda mu gutwika mu gatwiko, ariko mu nzu y'Imana si mu bustari. Kuko umustari wo mu nzu y'Imana ni Kristo wenyine gusa. Naho abandi bose dushonga nk'umuntu tukiri muri isi. Hanyuma jambo ry'Imana ravuga ngo genda ubabwire
kuko ari inzu y'abanyabinyoma, ngo kumva bazumva, ngo nibatumva bazumva ikindi gihe, tuzumva ikindi gihe. Ariko rero urabona igihe nk'iki Paul Gitwaza Imana yamutumye, ubu nibwo butumwa bw'umwaka. Imana imubwiye ngo hindura, gira ibyo uhindura. Hari ibintu bimwe birapfa, itoro ryarapfuye, itoro ryarasenyutse, ntabwo ricyubakitse. Abantu bamwe barajya mu bazungu bakazana iby'ubuzungu, abandi bamwe uraza kureba za komantere zo mu bazungu z'ababa mu bazungu, bamwe bambara udupano tubabana twakabana n'ibiki byose, bati noneho se kandi Gitwaza azanye n'ibiki. Ariko niko kuri, imyambaro yose idahesha Imana icyubahiro, iyo ngiyo ikwiye kuvamo. DJ Brian wabyumvise kwa Prophet Ernest nyinde ku Kibagabaga no kwa Julian Kabanda, bambaye utudeshire utuntu nk'utwo, wabyumvise neza. Rero ubutumwa bwiza bw'ibitangaza, bitangaza umuntu apfata nabibonye rimwe na rimwe, guhanurirwa ibitangaza umuntu agapfata nabibonye. Bwira abantu ko bava mu byaha, bwira barira bo kurira gutabarwa kurabonetse. Kora surayizi ngo bwira barira bo ye kurira gutabarwa kurabonetse we. So tubwira barira bo ye kurira gutabarwa kurabonetse. Ibisigaye mukomerere mu mwami no mu mbaraga z'ubushobozi bwe bwinshi. Akicyo cyanditswe kandi soreza mu mwami. Amen. Tugende mu Baefeso. Ubundi niwe muvuga butumwa wo muri ADPR Katabara. Hari hafi. Tujye mu Befeso. Mu Befeso ibice byaho bitandatu. Munuza iki kiganiro tugikora nko kwa gatandatu nimugoroba cyara gatwiko cyari gutwika shitani. Abefeso kangahe? Abefeso gatandatu. Ibice bitandatu murongo? Ibice bitandatu nushaka uhere ku murongo wa 10. Murongo wa 10 uragira uti ibisigaye mukomerere mu mwami. Ibisigaye mukomerere mu mwami no mu mbaraga z'ubushobozi bwe. No mu mbaraga z'ubushobozi bwe bwinshi. 11 mwambare intwaro zose z'Imana. Mwambare intwaro zose z'Imana kugira ngo mubashe guhagarara mudatsinzwe. Kugira ngo mubashe guhagarara mudatsinzwe n'uburiganya bwa Satani. Yego. 12 kuko tudakirana n'abafite amaraso n'umubiri, ahubwo dukirana n'abatware n'abafite ubushobozi n'abategeka iyi si y'umwijima n'imyuka mibi y'ahantu uho mu kirere. Nuko rero mutware intwaro zose z'Imana kugira ngo mubashe gukomera ku munsi mubi, kandi murangije byose mubashe guhagarara mudatsinzwe. Muhagarare mushikamye, mukenyeye ukuri, mwambaye gukiranuka nk'icyuma gikingira igituza, mukwesa inkweto arizo butumwa bwiza bw'amahoro bubiteguza. Kandi kigeretse kuri ibyo byose mutware kwizera nk'ingabo, ariko muzashobozwa kuzimisha imyambi ya wa mubi yose. Mwakire agakiza kabe ingofero, mwakire n'inkota y'umwuka ariyo jambo ry'Imana. Musengeshe umwuka iteka mu buryo bwose bwo gusenga no kwinginga, kandi kubw'ibyo mugumye rwose kuba maso, musabire abera bose. Wabyumvise? 18 musengeshe. Ariko ijambo ryavuze ngo kuko tudakirana n'abafite amaraso n'umubiri, mu yandi magambo dukirana n'imyuka mibi y'ahantu ho mu kirere ho mu ijuru. Ibi tubaho byose bitari byiza, dukirana n'imyuka mibi yo mu kirere y'ahantu ho mu ijuru. Ngo musengeshe umwuka iteka ntimurambirwe. Iyo usomye mu butumwa bwiza bwa Luka 18 hari amagambo Yesu yavuze. Yesu yaravuze ngo umupfakazi yatitirije umucamanza, aramubwira ati ndengera ku mwanzi wanjye. Aramubwira ati genda simbonetse. Umupfakazi aragenda, agaruka saa 5, saa 6 aragaruka, saa 9 agarutse. Umucamanza aravuga ngo nubwo ntubaha Imana n'abantu bwose, ariko uyu mupfakazi uhora umpitiriza, reka murengere ku mwanzi. Amen. Nubwo ntubaha Imana n'abantu, ariko kubw'uyu mupfakazi uhora umpitiriza uko bukeye nuko bwije, reka murengere ku mwanzi we. Hanyuma Yesu arabaza ngo mbese ubwo umucamanza mu bukiranirwa yarengeye umupfakazi, ese Imana yo ntizarengera intore zayo zitakira ku manywa na nijoro? Mbese yazirangarana? Oya, ndababwira ko izazirengera vuba.
kora subscribe like na comment ndababwira yuko Imana izaturengera vuba umwanzi wawe ugutitirije nkubwire ngo Yesu akubereye maso umuntu ntiyakubera amaso umuntu yakubeshya inshuti yakubeshya umuvandimwe yakubeshya ibintu byose bishobora kutagenda neza ariko kuko Imana ikubereye maso komera ushikame rero ndashimira Dr. Paul Gitwaza Apostle Mignoni muri Amerika ni ikiganiro nabonye ni yari muri Misimbizi simeruka kuvugana yavuze ngo yagiye i Burundi yasobanuye kubwo igiterane yateguye i Burundi ku munota wa nyuma Minisiteri y'Ubutegetsi bw'igihugu y'u Burundi iragihagarika yavuze atanu navukiye nakuriye nari ngiye kubabwira kugira neza kwima yanarize arihanagura wabyumvise nari ngiye kubabwira kugira neza kwima rero hari abasubije inyuma Imana si Mignoni basubije inyuma ahubwo ni Imana bahagaritse bivuze iki rero igihe kiratwegereye kuruta igihe twizereye amen so nabwira abantu rero soje mbwira abantu ngo Pastor Claude na Pastor Mutesi nta parapara zihari nta ntambara nta byacitse twongeye gusubira twabaye umwe uko mwari musanzwe mubizi na mbere hose ariko igisigaye ni kimwe tugomba kwicara muri frame kuri kamera abatubonye abari umwanda abari uburozi bw'amagambo hirya no hino bakaruka amen kugira ngo bigende neza ndabashimiye mwese rero amahoro n'amahirwe akomeze kubana namwe mwese kora subscribe like na comment inshuti za Pastor Mutesi inshuti za Claude mwese reka tubumwe twese turi mwisi nk'abazayivamo kandi turaharanira kujya mu bwami bw'Imana turatwaranira kugira aho dusiganirwa rero uzaba ari ku muryango n'umwe yitwa Petero atazasubiza inyuma Claude kubera ko yavuze Mutesi atazasubira inyuma kubera ko yavuze Claude twese hatazagira basigara inyuma y'umuryango kubera yuko batutse Claude kubera Mutesi twese dusoza umwaka turi mu mwuka umwe kandi twishimira Imana rurema dushimira leta y'ubumwe bw'abanyarwanda Imana y'amahoro ibane na buri muntu wese kwikaze TV Rwanda na 3D TV ciao ciao